Ariko madamu, wagiye ureka kunesha umutwe. Uvuye mu bukwe twumvikanye gute? Twari tuvuye aho twari turi twumvikanye. Ubwo ko turi kuva mu bukwe ugasiga abashyitsi, nawe uyobeye ko harimo abasaza n'abakecuru n'abantu twatumiye. None ukuva mu bukwe ugiye he? Ibise ni ibiki? Ubundi se nambaye ibintu ryari? Ariko madamu, urarwara, urasaze cyangwa ntabwo? Nose ntabwo uzi ko twari turi muri mariage? Mariage se igenda gute? Urarwara cyangwa? Ibintu mbwira njye ntabwo mbyumva. Ibintu byo kumbwira mariage ibiki, ibi bintu nta nubwo nzi nabyambaye ryari. Madamu, ko mbona ugiye kunsaza, siko ngiye nahita mbivamo. Ariko Ubu nkwirukansaho imihanda yose wirukanka, ubundi wari uturumbutse mu bukwe ugiye he? Nta nirutse se. Uyobeye ko wari twari turi mu bukwe? Ntabwo ibyo bintu uri kumbwira ntabwo ndi kubyumva pe, mu matwi yanjye ntabyo nzi. Banza ninjye ufite ikibazo. Njye nari nzi ko nshatse umuntu muzima, none ndabona nariboneye umusazi. Nose ubwo ibintu wabimbwira gute ko utazi ngo ntuzi impamvu wambaye iki byose? Ngaho nakwirukanse ubundi se. Ahubwo se byagenze bite ko ndi kubona ibi bintu banyambitse ntazi ibyabyo? Nose aba ari njye ugusobanura? Njyewe ibintu njye wabikwambitse? Madamu, ibintu nkoreye ni ibiki? Nako si ntabwo uraba madamu. Ibintu ukoze ushobora kuzabyicuza. Mbese abo bantu nimba bagihari, tugende dukomeze tujye mu bukwe, nta kibazo. Wowe nande? Njye nawe si ubundi. Uzabaze. Se wowe twe tugiye kubukorana? Nose niba twari tugiye kubukorana, abantu twari twatumiye bose, sibyo? Abantu bose bategereje baraheba. Ibaze ngo na papa wanjye ko namusizeyo, ubu sindi na sure nimba akiriyo. None ngo dusubire? Ubwo se njye wandakaje. Ariko aba Wandakaje. bantu baracyahari, dushatse twagenda ahubwo. Wowe nande? Tugende. Ko ari byo Tugende. nkubwiye. Tugende tutarakererwa. Byarangiye, ariko umenye ko mpemukiye, kandi no mu bundi buzima sinzi niba nzakubabarira. Oya, baracyahari, twagenda tukareba ko bagihari pe, ntabwo Ntabwo turatinda. nsubirayo. Icyo nashaka kukumenyesha ni uko nyine wigize ibyo ntazi, nanjye mood y'ubukwe nkaba nayivuyemo. Basi subireho tugende tujye Uzishake. kureba. Uzabaza ibyo se ni ibiki? Nese ya Ngewe mitungo? nkwirukanseho ngize umusazi. Ubundi abandi ku bukwe bwabo baba bicaye, abandi babikora, ariko njye nagiye kubona mbona uraturumbutse. Umva, reka tugerageze tujye kureba man ko bahari. Ubundi twavuye mu murenge, imitungo ubundi ndiho, ubundi dushaka Ndabizi ko ari imitungo yanjye wari ukurikiye, ariko umaze kundwaza umutwe, sibyo? Oya, mbabarira tugende tujye kureba abo bantu tuto kubatenguha. Okay, reka tugende, ariko ninsanga ntabahari, ubwo nyine ndaba mbivuyemo. Nta Uzashaka kibazo, ubwo uzashaka undi mugabo. Ngewe ntabwo ndaba Ubwo nyiri urabivamo. umugabo wawe. Ariko iby'imitungo ubwo Nayo bizakomeza. ntayo uzabona aho uzabaza. Ubwo tuzagabana. Turapfuye, turapfuye! Ariko aba bantu turabakura, turabakura, turabakura! Ndebera, ndebera, ngwino ariko. Ndebera ibintu ukora. Baracyahari. Ibintu ukoze ni ibiki? Ntabwo se bakiriyo? Aba abacitse, dore kwasi. Ariko aba ni abageni. Nkoreye, ibintu nkoreye. Cyangwa uri gukina filime? Tuje. Dore nk'uyu wagiye, niwe mugeni wawe? Tuje, Bagiye. tuje. Niwe mugeni wawe? Bagiye. None se ubu ko bagiye, bari ba Na VS. ziriya nka zose bari bashizeho Na ubaye uwande n'amafaranga yawe ziriya miliyoni 2 ntazo nkiguhaye, iriya sambu ndaya petit frère gusa uri umukwe nyabari. Ubu uzongera gukura hehe undi mugabo? Ubu uzakura hehe undi mugabo? Ngandorera, ndorera, ndorera. Kandi nari Kibwire. nari Kibwire kibuze muzanye umugabo nari mwiza nkanjye muzanye. Nawe none Udukojeje isoni. Nanjye umburishije amafaranga, imitungo ya papa. Ubu mu muryango None wacu se- mu muryango wacu nta mukobwa wazongera gusabayo. Ariko ma, none se umva, nari muzanye, ariko twagiye mu murenge bahita dushaka inzu. Umurenge se, mu murenge ibiki? Wowe ko nawe nakubwiye ngo ntiwemere ko vi agenda, ubwo uri inshuti yanjye Uri gute? kumbwira. Ese vieux wawe ngana nawe ku buryo nenda mubi? Wari kumufata ukavura muhungu wawe, imitungo yawe yayipangiye. Ubwo wowe mu gihe ugiye gushaka umugore, ujye ubanza utekereze kabiri ukuzana uyu wundi yamara iki mu Ubu muryango? mfite umugore Ni wa uwo nyuma. kuduhombya gusa. Niko mada, bikumariye iki wambuze imitungo ya papa yari yanyemeye? Ntayandi se bakwanditseho? Hanze Ntayo. abagabo barabuze. Ntayandi bamwanditseho? Niba uri na Ntayo. madamu, simbizi. Ubundi se wowe mugabo, wamugira umugore umugore. agucika gute? Sinari twari turi mu bukwe, twicaye hariya kuri taburo ntuza, ubundi ntangiza nkabona umugore araturumbutse, arirukanse, Cyangwa nanjye nkamukurikira. Bakuroze. Wasanga hari uwandoze, cyangwa wenda hari undi wari waje. Bakuroga bakuzijije iki se ko ari ubusazi bwawe? Mureke, azabyumva Karema. agize 30 akibana na nyina. 30 kwanza. Uwo mureke. Nari mfite ibyana bitatu, ntabwo wari warabimenye, nibyo ngiye Turakomeza kwisubiramo. twirire abana. N'ubundi- Ntari amafaranga ari ikiza, ariko ntayo ukibonye. Oya, Turayikomereza deal bisanzwe. turayararira. Umva, mureke kwivanga mu bintu. Njye na chéri wanjye twari twarasezeranye mu Chéri wawe? murenge. Chéri wawe. Ndakwizeye, ntabwo wakwemera iyi Reka, bitch. Noneho nkubwire ikindi kintu utaruzi: nuriya gitifu wadusezeranyije yari igihurika, ntiyari gitifu. None Ni umuhimbano, papa. kugira Na wa unabyemere. mutungo se nawe? Ni agakino. Uzabaze. Wikozeho. Vieux nari nabipanze. Ubundi yarambwiye ngo kugira uzabone ku mitungo yanjye uzabanza uko ukora ubukwe. Njye nta bukwe nashakaga, imitungo ya vieux nayipangiye, none yavuye no mu bukwe. Umusa, izo miliyoni wari urampereza ebyiri tujye Mwe kuzirangira. Muramubenze. Azabaze. None se si wowe waturumbutse mu Azakura bukwe? n'umugabo. Si byo birandeba. Umva, abasore bose Abuze bogare bararenze ngo nkanjye. ni weho. Genda ushake Uzaba umukarani. genda ushaka umukarani, uzabaze njye. Muranga abagabo gusa wari uri mu Ubwo si waturumbutse mu bukwe, ugiye he? Bamuroze, bamuroze. Ugende. Uwo wamuroze ni Ibyo byana wari uri kuvuga waryaga ku ruhande byamuroze. Beshera abo bana ntaho. Abasore, aba bana ko ari abakirisitu Abakirisitu bajya guca Iki umugore. gikobwa mupfana iki ko ufite ubwenge? Ni mukuru wawe? Ndi nyirasenge, ndi nyirasenge. Oh, Komeza- rero ugenda umutunge uhere mukobwa mwiza, uhere kwishiga. Umva, ariko Ugenda uzarongorwe nawe nta n'ibisimba, mahoro intama izakurongora uzagira. cyangwa Komeza umunyira. ikimasa. Amahoro uzagira, mumureke, mumureke, Ajya ngo uri mumureke. nyirasenge. Nta kindi narenzaho mu mwanya wa reka ishano. Ambo, Nta ugere mutamiro. amahoro, nanjye ndagiye. Nta mutamirogore. N'ubundi narindiye nawe, Imana si wabibonaga, mwari mwanarambwiye sinabyumva. Nawe nta mahoro uzagira kuba mbere. Iki se uzabaze, genda uzabaze. Ngo genda wirongore. Bivuyemo. Ubundi ubu busore bw'amafuti buva. Gasweke. Umva. Umva, uradusebeje, uradusebeje, uradusebeje. Ubundi uriya mutipe nta nubwo nayimukunze, icyo nashakaga ni Amahoro imitungo. urugoryi. Iriya mitungo man yari myinshi, ababyeyi be bari baramuhaye. Kanigendere, kanigendere, usigare aho ngaho bw'iyo mitungo urayibonye wanditse. Umva, nzanayibona ariko. Cacaka hose, dore uko rusa. Si ubu none mbaye wande ko narindi kwiyemera ngo ni imitungo? Umva, ababonye nambaye agatimba. Umva, nta mugabo nkibonye, imitungo narindi kwiyemerana nayo ntayo mbonye. Si ubu noneho mbaye uwande? Iwe ayiwe, Mana yanjye, ndagira nte? Ubu ndagira nte we? Eh, aujourd'hui aussi, c'est.